aha ngaha rero igihamya igaragaza ko ubwicanyi bwakozwe bugambiriye atari kuba bwatewe n'uko bashatse gutoroka. Yego, arahari amazina y'abantu bakomakomeye bari bafungiwe hariya. Hari nk'uwahoze ari umunyamabanga mukuru wa IDPS witwa Jean-Marc Kabunzi. Biravugwa ko ashobora kuba yasize ubuzima muri iriya sanganya yabereye hariya muri gereza ya Makara. Ni Damas Mico Myiza, igihe cyose mudukenera tuzabahora hafi. Kwifuza ko mumenya ubuvuzi bw'umwimerere bwa Chinese Medicine. Iyi miti yacu mwahoraga mukenera muturutse mu bihugu binyuranye ikabagora, ubu muri wese twayibagejejeho uzajya uyikenera tuguhuze n'umuntu ayigushyire ku iposita, ariko tugakenera umwanya wo kuvugana kuri telefone tukanaliza uburwayi ufite n'ibizami wakoresheje binyuranye kugira ngo tumenye uko ya miti ibasha kukugeraho. Iriya miti ni ibinini ariko ikozwe mu bimera kandi irakuvura nta zindi ngaruka, tukajyana regime zabugenewe. Aba ari Gisenyi, muzajya mutubona mu mujyi wa Rubavu ku muhanda w'amadepo hari akarobine, hari etaje iri hepfo yaho rero urayigeraho ukabona farumasi hasi, hejuru niho dukorera. Mu mujyi wa Kigali ni inyuma y'isoko rya Kimironko hari depo y'Inyange na restaurant bita Vision Restaurant, hari etaje iri hakurya aho ngaho rero ya Vision Restaurant ku muhanda wa 12 nawo. Nimero rero ni akamenyetso ko guteranya 250787905576. Murakoze cyane. Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Radio Televiziyo Nuru ya Mashariki na n'Umuco Wacu TV. Aha ngaha tubazaniye amakuru ari bunyure kuri iyo miyoboro yombi. Jyubabwira ndi nitwa Sentama, ndi hamwe na mugenzi wanjye wo ku Muco Wacu TV. Reka muhe umwanya bibwire anabasuhuze. Urakoze cyane muvandimwe Sentama, ndagusuhuje nkwifurije kugubwa neza ndetse n'abakunzi bacu bose ndabasuhuje n'umushakamba muri sanye bisanzwe. Urakoze cyane umushakamba, barakoze abatwumva. Reka tubagezeho ingingo z'amakuru z'ingenzi tuza kuganiraho muri aya makuru. Ingingo ya mbere ni amahano muri gereza ya Makara ni Kinshasa. Ingingo ya kabiri ni itangazo rya AFC M23 ryasohotse kuri uyu wa kabiri z'ukwa 9, 2024. Ingingo ya gatatu ni uko Tshisekedi yemereye Ubushinwa gukomeza gucukura amabuye y'agaciro muri Congo. Ingingo ya kane ni uko ishyaka rya Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ryitwa IDPS ryacitsemo kabiri. Bwana umushakamba, amahano ngo yaguye muri gereza ya Makara i Kinshasa, wabyumvise wabikurikiranye bimeze bite? Kuva mu ijoro ryakeye hari umuborogo, hatangiye kugaragara cyangwa kumvikana amasasu, amavideo n'amashusho ajya hanze bivugwa ko amasasu ari menshi muri gereza ya Makara. Ariko bivugwa ko cyangwa bukeye amakuru yagiye hanze atari niyo biravugwa, ahubwo ari amakuru y'ukuri nuko ari imfungwa zashatse gutoroka barangije barazirasa koko, ngira ngo baretse no kurasaba abatoroka basubira noneho muri gereza barasa abandi, kuko hapfuye abantu benshi barenga 300. Ugiye kureba cyangwa se ubisesenguye ntabwo abantu 300 wavuga ngo bapfuye barashwe, ntabwo ari abari bagiye guturuka gusa, ahubwo ikigaragara nuko harashwe n'abandi. Ngira ngo kenshi si hamwe si habiri bigaragaye ko imfungwa zishaka gutoroka agapfa abantu bari wenda nk'icumi 20, ariko uyu mubare urakabije. Ngira ngo wowe urumva uwo mubare wishwe bigenze gute, niba nk'umuntu wabikurikiye ariko nanone utagendeye ku byanjye? Nakurikiye amakuru anyuranye. Hari amakuru yabanje yavugaga nk'uko bivuze, ariko nanone nyuma yabwo hari amakuru yaje gutambuka avuga ko riri yari ikinamico ryakinwe na leta ya Kinshasa mu rwego rwo kwikiza abantu batandukanye bafungiye muri iriya gereza batumvikana n'ubutegetsi buriho muri Congo. Yego, basobanura nanone uburyo abantu binjiye mu kigo cy'iriya gereza, barinjira batangira kurasa, noneho babanza gufungura imiryango yose y'amabroke yose, ndavuga ubwo ni amazina zitandukanye, barafungura noneho bagenda binjiramo bica. Ariko iyo urebye ngira ngo utoroka bamurasira hanze, ntabwo bamurasira muri gereza mo imbere mu nzu. Babona imiryango myinshi irambaraye ahantu mu nzu zitandukanye ziriya gereza.
ibi ngibi rero babivugira ko hari benshi bari barafunzwe mu rwego rwo kunyerezwa bitazwi neza aho bafungiwe harimo twavuga nk'abanyepolitiki batandukanye bagiye bafungwa twavuga harimo n'abajenerali abasirikare bakuru bagiye bafungwa bagafungirwa ahantu hatazwi bashobora kuba bamwe bari hariya noneho iriya ikaba ari yari gahunda yo kugira ngo babikize babavaneho bareke bagabanye nyine umwanzi urwanya Tshisekedi nk'uko bivugwa igihamya batanga ni uko batabaye saa kumi n'ebyiri kandi ririya sanganya ryatangiye saa saba z'ijoro saa saba n'igice wari ugize uti muri ubu bwicanyi bwa zino mfungwa cyangwa se iyi masakre yakorewe zino mfungwa harimo no kwibasira imfungwa za politike ndetse n'abandi bateye ubwoba cyangwa se babangamiye ubutegetsi bwa Kinshasa haba hari nk'amazina yaba yatangiye guhwihwitswa cyangwa se kuvugwa yego arahari amazina y'abantu bakomakomeye bari bafungiwe hariya hari nk'uwahoze ari umunyamabanga mukuru wa IDPS witwa Jean Marc Kabunzi biravugwa ko ashobora kuba yasize ubuzima muri iriya sanganya yabereye hariya muri gereza ya Makara ariko hari ikintu nshaka kugira ngo abantu bumve cyangwa bamenye umunyarwanda yaciye umugani ngo uhishira umurozi akakumaraho urubyaro ni kenshi tuvuga ngo Kinshasa uyoboye ufite remote cyangwa telecommand control ubutegetsi bwa Kinshasa ni FDR biriya nubwo wenda abantu babibona kuriya njye ndabibonamo ukuboko kwa FDR ndabonamo kuko buriya bwicanyi ku muntu ufite udafite umuvumo umukurikira umuvumo w'amaraso y'abantu yamenye uri kumukurikira ntabwo ashobora kwica abantu bageze hariya kenshi biravugwa ngo ni M23 ngo niki ibya Kinshasa byo birumvikana bara n'abanyekongo ntabwo ari abanyarwanda bafungiye umwiragereza ntabwo bazagiye ikindi bitwaza biriya rero byakozwe na FDR yamaze kurenga ubushobozi bwa Tshisekedi nk'umunyagihugu rero byakozwe na FDR ijana ku ijana niyo yabapangiye uriya mupango bahura n'abamaze nabo kumira ingengabitekerezo ndetse n'ubugome n'ubwicanyi bahitamo kubishyira mu bikorwa ngira ngo ngende bibonera nanone mu mboni ya FDR irimo irimbura abanyekongo kuko yimitswe cyangwa yashyizwe imbere n'ubutegetsi bwa Kinshasa rega bwana mushakamba ibyo uvuga nibyo kuko niyo bakoresha niyo batuma ibyo bakeneye gukora byose ikagenda ikabikora ndetse buriya ntabwo ariyo yonyine kuko hinjiyemo n'abarundi barimo n'abarundi buriya babamo barafatanya bose yego ahangaha rero igihamya igaragaza neza igaragaza ko ubwicanyi bwakozwe bugambiriye atari kuba bwatewe n'uko bashatse gutoroka ikibigaragaza ni uko hano baragaragaza hari inkuru ni hano bagaragaza aho bwabereye muri gereza baragira bati ubwicanyi bwabereye cyane cyane mu muhora uwo bita umuhora w'urupfu ubwo muri gereza ibyumba bitandukanye byayo bigari n'ibito biba bifite amazina biva ko ahangaha bahise umuhora w'urupfu hari n'ahandi bise ngo ni icyanya cy'iminsi ijana ariko kubita icyanya cy'iminsi ijana babyitiriye kamere igihe yanyerezaga ya mafaranga yayandi yari yaragenewe ibikorwa by'iterambere by'iminsi ijana bya perezidansi noneho akaza gufungwa ahangaha rero muri ibi bice byombi niho ubwicanyi bwabereye cyane kandi ni muri gereza mo imbere ntabwo ari hanze iyo biza kuba bashaka gucika hari kugaragara hari ibimenyetso byari kugaragara nko kuba batoboye abafungwa batoboye hari aho batoboye inkuta cyangwa bamenye igisenge cyangwa se abenshi bakaba barasiwe no hanze ya gereza barimo bagerageza gusohoka ikigaragara rero ibingibi n'ikinamico byateguwe kugira ngo bikize abo bashaka kwica kuko ntabwo wakwica abantu bangana kuriya ngira ngo n'ugarura abafungwa barimo batoroka arabakanda karasa hejuru ariko babonye ko kagiye barasa mu cyico ku bantu benshi
ngira ngo abantu 300 ni benshi ku buryo budasanzwe kandi bibaye nyuma y'igihe gitoya umunyamakuru witwa Stanis Bujakera wafungiwe mu iragereza agaragaje iyicarubozo n'ubuzima bubi buri mu iragereza biriya nabyo koko yatanze imburuza yatanze imburuza burya ngo ibaruwa riraye ko nawe yabayemo yarahafungiwe arabizi neza ikigaragara rero haba inzara idasanzwe haba ubuzima buri budasanzwe ngira ngo wabonye n'amafoto yashyize ahagaragara y'imbere muri gereza mu byumba babamo ubone ko atari ahantu hakwiriye umuntu twongeye tukareba nanone kuri ibi turi buze kureba uruhande rw'ubutabera nyuma yaharura kora iki byakozwe na leta byakozwe n'abandi ariko nanone bije bikurikira ibindi byabaye mu mujyi wa Goma mu mwaka washize ubwo hafaga abantu 160 nabo barashwe nk'uko basanzwe mu rusengero bari gusenga uribaza iby'ubutabera ariko bwana mushakamba izo ntengera zohihanizwa nde ibibazo butabera bwa Kongo ni ikinamico bashobora kuza gusanga gushaka uwo babyeho utari nyirabyo akabimutwerera noneho tukumva bamuciriye urubanza cyangwa bakajijisha bikanarangira bityo ibyo birashoboka yego ikintu cyose cyabaga muri Kongo cyitirirwaga aba M23 kikitirirwa ngo aba infiltre nizere ko buriya nyine abaturage yaba abanyekongo n'abandi bakurikirana amakuru yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo babonye ukuri kugaragaza ko nk'uko Lieutenant Colonel Wiringoma akunda kubivuga aba benshi mu bo muri AFC M23 babivuga ko ura butegetsi ari ubw'ikibi ari ubwo kwica abaturage ngira ngo birigaragaje ari nayo mpamvu tubona abantu benshi bakomeza no gushyigikira ndetse no kwiyunga na AFC M23 yego ibyo uvuga ni ukuri biracyaza si biriya si ibya mbere kuko hari n'ibindi byabibanjirije bakoze ngira ngo wabonye uko abaza urwo bakaniye abazarendo bamwe basengaga hariya muri Goma hari ku manywa y'ihangu hari n'abandi benshi ubona abantu bicwa noneho bajya gukurikirana hagafatwa abasirikare hagafatwa abapolisi hagafatwa abazarendo bashyize mu gisirikare bahaye intwaro bagafatwa ari bo babikoze ibyo byose rero wabahaye imbunda bariya ubatuma niwe ubyitirirwa kuko niwe mukuru niwe bakorera ku mategeko ye amategeko abahaye niyo bakurikiza ngira ngo bifitanye isano nanone n'iby'igoma uyu munsi ngo hari gahunda yo gushyingura ndetse yanabaye ariko yabaye agahoma mu ibi ngibi uvuga by'igoma rero bwana mushakamba byo ni agahoma munwa n'ibisanzwe kuko ntiwavuga ngo ugiye gushyingura abantu 200 utigeze utangaza igihe bapfuye ushobora no kwibaza bariya abantu 200 baguye he bapfiriye uravuga ngo ni mu nkambi y'impunzi z'imbere mu gihugu ariko iyo urebye neza usanga nta iyo abantu bapfuye biravugwa niba tumenya umuntu umwe wapfuye noneho bapfuye ari 200 nibyo ngibyo nta wananirwa kubimenya ahubwo ikiriho nabonye abanyegoma barimo batangaza ngira ngo wayobona hari n'umubyeyi wabonye w'umudamu avuga uko byagenze hariya bari bagiye gushyingura turaza kubibona abanyegoma barimo baravuga ko bariya bantu ari abasirikare benshi RDC baguye ku rugamba haba muri Rubero hariya hirya za Kanyabayonga no muri Masisi ndetse no muri kiriya gice biriya bice byegera Sake na Minova hariya ndetse na hariya za Karenga hegera ishyamba niko babivuga rero niko babivuga bati ni abaguye ku rugamba hariya banze kugaragaza ko abasirikare bapfuye babyitirira ko ari abasivile bapfuye akiyonyaho abantu bagiye bicwa bishwe na FRDC wazarendo hariya muri Goma akiyongeraho n'abagiye bazira indwara z'ibyorezo nka korera siko yigeze kuvugwa ndetse na kiriya cyorezo cy'ubushita bukomoka ku nkende abo bose rero bagashyira hamwe noneho bakavuga bati bishwe na M23 bikaba intwaro yo gucecekesha M23 AFC bagaragaza ko ariyo yabishe ariko bitarigeze bigaragara ahantu abantu bangana kuri yabiciwe nta na rimwe byigeze bivugwa ahubwo bikavugwa bagiye gushyingurwa
ariko tukibuga gushyingurwa rero ngira ngo wabibonye neza hari umuntu w'umudamu wabonye yego hari ibyo wabonye byabereye aho bashyinguraga ntabwo byari byose ndetse bya Kongo ni ibintu bitangaje n'abaminisitiri bagera muri 15 cyangwa barenga bari baje bahuruye bavuye Kinshasa wakurikiye ibyura mudamu ngira ngo uraze ubitubwire bigaragambyaga hirya ku ruhande bigaragambyaga ahandi bavuga ngo barashingura ngira ngo wabikurikiye neza tubwire ibyari gushingura wabibonye ute bari abantu bamaganaga leta bavugaga iki babiterwaga n'iki cya mbere ni ukuri ya mudamu Imana imufashe mutabare bataza kumugirira nabi kuko yavuze ukuri kose yavuze ko leta ya Kinshasa abayobozi abo baminisitiri n'abandi bari baje bagiye bashyinguye abantu nka babiri gusa cyangwa batanu abandi babasigaho ngaho abagashyinguwe mu cyubahiro basiga bari gushyingurwa biri aho ngaho urumva baje bameze nk'abaje kwifotoza cyangwa se gushinyagurira abafite ababo abaje gushyingura ababo yego abemeza ko avuga ati ntimukatubeshye leta ntimukatubeshye muratubeshya akaba minisitiri muraje mushyinguye 5 gusa murirutse muragiye ayo ni amagambo yavugaga ati muratubeshya cyane ko mwirutse mwabeshyaga abandi ko mutabashyinguye biba rero ikibazo wabonye ko abaturage ntabwo babyishimiye ntabwo bari kubyishimira uko byari kugenda kose kuko abaturage bazi ukuri icyo ni icya mbere nubwo batakugaragaza imbere y'itangazamakuru si ibyo nk'uyu mubyeyi ikiniga cyarenze kwihangana byarenze agaturika akabivuga atitaye no ku ngaruka zamuvaho ariko buri Imana iri muze kumutabara ariko ikiriho ni kimwe nuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa ubutegetsi bwa Kinshasa bwica abaturage babwo yego nibyo urakoze umushakamba ngira ngo saba gusa bapfuye ahubwo iruhande rwaho hari n'imyigaragambyo bitewe n'uko hari hamaze iminsi haca amatangazo acicikana avuga ko abantu muri Goma bagomba kwigaragambya bikaba ari nayo mpamvu guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru General Peter Chirumwami ngo yaba yarashyizeho iyi gahunda yayishyizeho ari nk'uburyo bwo kuzitira abigaragambya kugira ngo batigaragambya kuko yabonaga bataza gushobora guhagarika iriya myigaragambyo ngo bacuke ibi rero babikoze kugira ngo babangamire iriya myigaragambyo yo kwitabirwa ahubwo abantu bagira ipfunwe ryo kubona abandi bashyingura bareke kwigaragambya noneho bayoboke iyo kwirimbi bajye gufatanya n'abandi gushyingura ariko ibyo byabaye iby'ubusa bigaragambije ngira ngo mbere y'uko tuza muri studio nari ntarongera kuvugana n'umuntu uhatubereye hariya Igoma ariko kare mu masaha ya saa 7 yari yambwiye ko imyigaragambyo ikomeye ahantu hitwa Virunga Majengo hitwa Kirijiwe noneho byagera kuri ahitwa Ntoshoho bikaba bikomeye cyane hari abantu benshi nahoze mbona amavideo yabo acicikana abantu bagenda bamagana leta bavuga bati Tshisekedi ugomba kugenda MONUSCO ugomba kugenda muratwishe muratumaze imihanda bari bayifungishije amabuye ibyo ngibyo rero ni ibintu byabaye umunsi bihurira na kuriya gushyingura bari abantu bavuga 200 noneho ikiriho nuko bari abigaragambyaga ntabwo babyemera ntabwo bahuza na leta ntibabyumva ibyo leta yakoze ndetse imboni yacu yambwiraga ko nyuma ya saa sita biza kurushaho gukomera nibamara kuva gushingura bariya bari bagiye gushingura biza kurushaho gukomera ngira ngo abapolisi bahoje imyigaragambyo ngo bari bahagaze ahantu bita kuri Bon Voyage yego ababaye mu mujyi wa Goma cyangwa abawutemberamo barahazi ngira ngo buriya nyine sinzi iki gikorwa cya Goma cyo gushyingura noneho reka dutegereze n'icyo gushyingura bariya abantu barenga 300 bishwe na Kinshasa ubwayo i Kinshasa
icyo turagitegereza ariko dutegereze n'ubutabera imiryango yabo izahabwa wagize utubwiragiwe hari umugani wanciriye sinahumva neza ngo uwonewe nize izo ni nyirazo ihanizwa izo ni nyirazo reka dukomeze rero ibi ngibi byose mu 2023 AFC ntabwo ibirora ngo iceceke bavuze rero bavugiye mu itangazo hari itangazo ryaturutse ibunagana ikubiyemo iki mu itangazo ryaturutse ibunagana ryashyizweho umukono na n'umuvugizi wa AFC Mouvementrois Alliance Fleuve Congo ariwe Corneille Nanga nako Lawrence Kanyuka uyu muvugizi wo ku rwego rwa politike yatangaje ko ihuriro rya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ririmo FDLR na Wazalendo rikomeje kwica impunzi ziri mu nkambi zitandukanye no mu mujyi wa Goma aho yagize ati gutegura uyu muhango wateganyijwe kuri uyu wa mbere tariki ya kabiri z'ukwezi kwa 2024 ntibisobanuye ikirenze kujijisha abaturage kandi n'icengeza amatwara byateguwe na leta ya Kinshasa igamije kwihunza icyaha. Kanyuka yatangaje ko abasirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FDLR Wazalendo nabo mu yindi mitwe y'ingabo ishyigikiwe na leta y'iki gihugu aribo biciye impunzi 35 mu nkambi ya Mugunga muri Gicurasi ko kwezi kwa gatanu 2024 n'abandi barenga 160 aho yagize ati ni ngombwa kumwibuka ko ubwicanyi bwakorewe bene wacu mu nkambi ya Mugunga n'ubundi bwakorewe abasivile barenga 160 mu mujyi wa Goma mu mwaka ushize bwakozwe n'iyi mitwe kandi niyo ikomeje guteza umutekano muke mu kwica abantu igoma. Kanyuka yatangaje ko AFC Mouvementrois yifatanije mu kababaro n'abasivile bakomeje kugirwaho ingaruka n'ubugizi bwa nabi bw'iyi mitwe asaba abakiri mu nkambi kujya mu bice bigenzura kugira ngo ibarindire umutekano ngayo nguko ibyo ni byari bikubiye mu itangazo rya AFC Mouvementrois yashyizweho umukono n'umuvugizi wayo mu bya politike Lawrence Kanyuka. Urakoze cyane Bwana Mushakamba, iri tangazo rivuze byinshi risobanuye byinshi rirebye muri make rirateza ubwega ugatanga abagabo ratani ntabaza ni ntabaza ni no kwifatanya n'abari mu kababaro mu mujyi wa Goma ngo nicyo gikubiye muri ubu butumwa. Reka dukomeze Bwana Mushakamba, kera ngo hariho umutware ngo watangaga ibyo atunze byose akiyibagirwa hari umugabo rero umugabo wagiye mu Bushinwa agezeyo ati ndabagabiye ibirombe byose nawe ngira ngo wabikurikiye neza watubwira ibyo umugabo hariya Bushinwa mu minsi yashize twe twabivuzeho. Yego. Uyu munsi rero ku itariki ya kabiri z'ukwa 2024 ku wa mbere Perezida Felix Tshisekedi yagiranye inama na mugenzi we w'Ubushinwa Xi Jinping i Beijing mu nama ya 2024 y'ihuriro ry'ubufatanye bw'Ubushinwa na Afurika Summit of the Forum on China-Africa Cooperation. Tshisekedi yahuye na Xi Jinping maze impande zombi zemeranya ubufatanye mu bucuruzi, ubuhinzi, amahugurwa n'ububanyi n'amahanga no gukomeza ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ibi ngo bikaba bitanga ishusho y'imikoranire myiza y'Ubushinwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Afurika. Perezida Tshisekedi yagize ati nifuzaga gushimangira ubwitange bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri politiki imwe n'Ubushinwa. Tshisekedi yashimangiye ko kandi Taiwan ari kimwe mu bice by'ubutaka bw'Ubushinwa, ni mu gihe iyi ntara ya Taiwan yifata nka leta yigenga mu gihe Ubushinwa buyifata nk'intara yabwo yabwikuyeho. Tshisekedi avuga ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igiye gukaza umubano n'Ubushinwa mu gihe izi mpande zombi zisanzwe zifitanye amasezerano ashingiye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Kugeza ubu kampani nyinshi z'Ubushinwa zifite amasoko yo gucukura amabuye y'agaciro. Ubushinwa kandi buri mu bihugu Kongo ikunda kuguramo intwaro ikoresha mu gisirikare cyayo. Leta ya Kongo yagiye yigamba ko izizana kugira ngo igikoreshe
ihangana izikoresha ihangana ni umutwe w'intare za Sarambwe M23 ngira ngo nkuko ubyiyumviye nuko Kisekedi nkuko wari watangiye nawe ubivuga yagabiye yahaye ubushinwa hafi ya byose ndetse agaragaza ko cyangwa agaragaza kuvuguruza no kunenga abashaka kunenga ubushinwa ku bijyanye n'ikibazo cya Taiwan nubwo atari byo byonyine byibanzweho ariko ni ikintu ntekereje uko kiratuma Kisekedi ibyo yagiye yemera muri Amerika cyangwa bya bitwenge byo muri Amerika ashobora kuba yabyimuriye mu Bushinwa. Urakoze cyane umushakamba ariko twibutse abadukurikira ko ibingi bari byagaragaye buriya inyuma hihishe byinshi ndetse ko binavugwa ko bashobora kuza gusinya amasezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare ibingi byavuzwe kandi bishobora kuza kuba kandi twitege ko Tshisekedi ashobora no kuva hariya ahashya ibikoresho ajyana ku rugamba nk'uko yabikoze ubushize. Ibyo byo ntibyabura birumvikana se hashika n'izindi zizaza nazo bazitwike cyangwa zihanure ariko ikiriho no kubona ko Tshisekedi yahengamiye ku Bushinwa cyane sinzi niba mu nama ya Amerika kubutaha azajyayo ariko ashobora kuba yarabonye ko atumviswe cyangwa atahawe Amerika itamuha igisubizo yifuzaga cyangwa itari guhuza n'ibyifuzo bye. Twikomereze ariko iwe ngo urugo rwe rwaba rwacitseme ebyiri. Nibyo koko ishami cyangwa igiti yicayeho ishami yegamiyeho yamaze gucikamo igice ibice bibiri intebe yicayemo yamaze gucikamo ibice birungu bameze nk'uri gutandaraza kuri ibyo bice cyangwa kuri ayo mashami nubwo yose bigaragara ko ashyigikiye Kisekedi cyangwa yose ari inyuma ya Kisekedi ariko ikiriho nuko ishyaka rya Kisekedi yamaze gucikamo ibice ngira ngo muribuka ubwo twavuga ngo Kabuya Auguste Kabuya wa munyamabanga w'iri shyaka EDPS ubwo bamubwiraga ngo yegure akabyanga byarangiye rero bifashe indi ntera kuko avuze ko ntabwo bavuze ko hari umunsi bagomba kujya ku biro bagakuraho Kabuya akagenda ariko nawe yagize ati nimuza tuzahangana. Ibyo bisobanuye ko ibice bibiri byamaze kuvuka. Reka wenda nsome inkuru nk'uko ibivuga. Yego. Abagize iyi komite nshya no kuvuga ngo iyi komite nshya ni ya yindi yashyizwe yashyizeho Deogracias Bizibu Borola nk'umunyamabanga mukuru w'agateganyo wa UDPS mu gihe cy'amezi atandatu gusa Kabuya nyine yabwiye ko bidashoboka. Iyo Bizibu wahoze ari umunyamabanga mukuru wungirije wa UDPS kuri uyu wa mbere Nzeri ariko kwezi kwa cyenda yabwiye abamushyigikiye ko yiteguye gutangira inshingano nshya tariki ya 7 z'ukwezi kwa 9/2024 hamwe n'itsinda ry'abagize ubuyobozi bwe. Yagize ati igihe kirageze ngo dutangire gukorera akazi ku biro byo ku rwego rw'igihugu muri Rimete tariki ya 7 z'ukwezi kwa 9/2024 tugiye gukora akazi kandi nzajyana n'itsinda ryanjye ryose. Kabuya wari kumwe n'abamushyigikiye ku cyicaro gikuru cya UDPS yihanangirije abamaze amezi abiri bamukanda ateguza ko cyangwa bamukanga kumukanda no kumukanga yego ateguza ko ubwo Bizibu n'itsinda rye bazajya gutangira akazi bazahangana. Yagize ati mu nyumve bamaze amezi abiri badukanga uyu munsi hari uwagerageje kuvuga iki kibazo kimaze igihe kinini tuzabategerereza hano tuzirwanaho ikibazo kizaba cyose bizarangirira mu nkiko ruzatubaza ruti ninde washotoye undi muze duhuze imbaraga duhangane n'aba batemberezi. Perezida Kisekedi ubwo yari nk'umuyobozi mukuru w'iri shyaka ubwo bamubazaga kuri ibibazo by'amakimbirane biri muri iri shyaka we yavuze ko ngo bose bafite uburenganzira bwo gutangaza ibyo bashaka ndetse ngo uzaganza undi niwe azashyigikira. Ego urakoze umushakamba ubwo birumvikana urumva rero ko za byamahari muri IDPS yaba yacitsemo kabiri
hari abakurikira Kabuya, hari abakurikira Bizibu, urumva ko byamahari ndetse na Kisekedi nk'umubyeyi aho kugira ngo abakiranure ati ni murwane uzanesha undi niwe nzakurikira. Abifitemo amayeri uko ubwo yiyamamazaga yiyamamarije nk'umukandida independent. Yego. Ntabwo yiyamamaje nk'umukandida wa UDPS. Yego. Bisobanuye ko hari igihe wendera UDPS yamaze kugera ku butegetsi akayigira nk'agakingirizo cyangwa igikangisho kiri aho ngaho gusa akaba atakiyigaye. Dukomeze bwana umushakamba ngira ngo tugeze hafi ku musozo, ariko tutarasoza hari umucurabwenge w'umugire witwaga Socrate. Yego. Socrate umugabo witonda cyane uzi ubwenge, noneho ngo aza gutongana n'umugore hejuru muri etaje, undi arimanukira ajya hasi abatembereye kugira ngo atakomeza kugumana nawe, umujinya ukaza kuba mwinshi. Umugore aramureba ari hasi ngo aza guterura ibase yuzuye amazi ayamumenaho. Undi amusubiza neza mu bupfura ati mada ibi bicu nasize hejuru ati bicu nasize hejuru aho ngaho nari nzi ko bibyara imvura. Yego. Ubu rero igicu turimo tubona Rubero, igicu turimo tubona mu bice bya Minova bya Karungu, igicu turimo tubona hirya aho Masisi gabanira na Kivu y'Amajyepfo, igicu turimo tubona muri Masisi aherekeza kuri territoire. Ya gicu gishobora kubyara intambara ikomeye cyane kandi ucakamba ngira ngo urabikurikirana. Reka dutere abakunzi bacu amatsiko, tuzabigarukaho mu makuru yacu ubutaha. Ngo niba nta kindi twasoreza ahangaha, sinzi niba hari ikindi wongeraho. Ntabwo nasoza nkabwiye abantu ikijyanye n'ingengabitekerezo iri muri Congo cyangwa se amacakubiri akomeye. Baherutse gutora Miss Universo muri Congo Kinshasa, amaze gutorwa atorwa umwana ndakeka ari uwo ku ijwi. Umwana w'umukobwa watowe ariko induru ziri kuvuga ngo si umukongomani ngo ni umunyarwanda. Yego. Rero ukahita ubona ahantu urwango rugeze. Niba umuntu agaragaje ko afite nationality yo muri Congo, ahavuka ari mu gihugu cya Congo, ababyeyi be ari abanyekongo, ariko yamara kugera hejuru kuko wenda atari we bifuzaga ariko yabahize, bati izweho umunyarwanda cyangwa se umunyamahanga. Ni kigaragaza ko Congo iyange ngabitekerezo FDLR yajyanyeyo igikomeye kandi izarimbura kiriya gihugu. Soreza ahangaha rero dusoze twibutsa abakunzi bacu ko twarimo tuganira ku mahano yagwiriye gereza ya Makarani Kinshasa. Tuza kuganira ku bantu 200 bashyinguwe hariya Igoma bagere ku mwaka wa RCM 2023. Tuza kuganira ku itangazo rya RCM 2023 ryasohotse ku munsi wa none tariki 2024. Tuza kuganira kuri Kisekedi wemerewe gutuma gukora amabuye y'agaciro mu gihugu cya Congo Kinshasa. Tuza no kuganira ku ishyaka rye rya UDPS ryacitsemo kabiri, aho umunyamabanga ahanganye cyane n'umunyamabanga na hangaha rero dushoreje amakuru cyane. Reka tubibutse mukande subscribe haba kuri Nuru ya Mashariki radio televiziyo, haba ku Muco Wacu TV, mukande subscribe kugira ngo aya makuru ajya ahita yizana muyabone yizanye bitagombye kubasaba umwanya wo kuyashakisha.